twabateguje kugira ngo izimbwa zidashobora kuba zatugirira nabi. No. Dom. Lolova. Good. Lolova. Good girl. Sit. Dom. Good girl. Hii urabona ni for security work, security training, yo kurinda urugo, kurinda umuntu nkanjye nyirayo, wowe n'ubwa mbere kubonye, ntago izi ko tuziranye, niyo mpamvu uri kubona iri kwitwara kuriyo, kuko izi ko ari gishoboka ari yari kibuje kunkorera. Iyo tugiye gutangira kwigisha nk'imbwa guhera aho ngaho, ntago duca duhera kuri security training, tubanza guhera ku kinyabupfura. Iyi ni Afrimax TV ndabasuje mwese mukomeje kubana natwe hirya no hino muherere mu bice bitandukanye ni ngabo Jules Jean Pasteur. Uyu munsi tugiye kusura ahantu bigishiriza amatungo azwi nk'imbwa. Na hantu bayatoza imico itandukanye bakazigisha kubana n'abantu kugira imyitwarire myiza cyangwa se discipline. Ni ikigo rero kimaze igihe kibikora kitwa Sibemba Kennels kiri gerere hano Kimihurura mu mujyi wa Kigali ni mu karere ka Gasabo. Nibo tugiye gusura muri aka kanya tuganire nabo ndetse turebe n'iyi myitozo izimbwa zifata uko bigenda ndetse n'uburyo bazigishamo. Ngirango nkuko mubibona hano tugeze ku gipangu cya Sibemba Kennels. Murabona ko hariho n'itangazo rivuga ko ari kwitonda bitewe n'uko imbere haba harimo imbwa, wenda ashobora kuba harimo n'izigira amahane zikaba zakugirira nabi winjiyemo zitakuzi. Katwinjiremo rero dukomange turebe. Twabateguje kugira ngo izi mbwa zidashobora kuba zatugirira nabi ntawamenya. Yego. Mbwa ntabwo ziri hafi. No. Ntago bisanzwe kumva ko haba hariho ishuri cyangwa amasomo yagenewe itungo runaka bitewe n'uko amatungo akenshi abantu bayafata nk'atagira ubwenge. Gusa mu mujyi wa Kigali hari ishuri ryagenewe imbwa bitewe n'uburyo zigaragaza gufata mu mutwe cyane ndetse zikumva icyo umuntu azitegetse cyane iyo zagitojwe ndetse zikakimenyerezwa. Out! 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 Out!
mu buzima busanzwe imbwa ni itungo ritangaje cyane iyo bigeze ku mibanire yaryo n'abantu ugereranyije n'izindi nyamaswa. Abantu batandukanye nabo bagenda bagaragaza kuzishimira ahanini bitewe n'uburyo zigaragaza ubudahemuka kuri bashebuja kugera no ku nshuti zabo. Ikindi gitangaje ni uburyo imbwa zigaragaza ubwenge budasanzwe aho zishobora gutozwa imico itandukanye cyane cyane mu bijyanye n'imyifatire ndetse no kurinda yaba bashebuja cyangwa ahandi yabiri ikarushaho kubikora neza. Shuti za Free Max TV nkuko mubibona twageze imbere mu kigo cya Sibemba Kennels. Nkuko nabibabwiye ni ikigo gikora ibintu byo gutoza imbwa imico itandukanye. Dusanze rero bari gutoza imbwa ziri hano. Tugiye kuganira n'umutoza wazo wo dusanze ari kuzitoza hanyuma turebe uburyo banazitoza. Namuse Nobi ano Nobi no set Namuse uratangira kugira bakuri cya Free Max TV. Amazina yanjye ni Isano Fabrice. Nkuko mubibona nkabandi umutoza w'imbwa mu Cyongereza bita dog trainers cyangwa dog handlers biterwa. Rero imbwa turi kumwe yitwa Nubia. Ngira ngo nkuko mubibona rero izi mbwa ntago ziratumenyera neza niyo mpamvu zikomeje kutwataka, ariko ngira ngo nkuko zanatojwe murabona ko zifite imico itandukanye ntago zishobora kukwataka ngo zibe zakugirira nabi. Hanyuma mutoza gute? Bon yo nk'iyi urabona ni for security work, security training, yo kurinda urugo, kurinda umuntu nkanjye nyirayo. Wowe n'ubwa mbere kubonye ntago izi ko tuziranye, niyo mpamvu uri kubona iri kwitwara kuriyo ko izi ko ari gishoboka ari yarikibuje kunkorera. Iyo tugiye gutangira kwigisha nk'imbwa guhera aho ngaho ntago duca duhera kuri security training, tubanza guhera ku kinyabupfura icyo twita basic obedience mu kwezi kwa mbere cyangwa amezi abiri ya mbere, tukabona gukurikizaho bino byo kurinda umuntu security training cyangwa protection, ikaba yarinda urugo cyangwa ikarinda nyirayo. Nk'uko nawe uri kubibona yari iri kundinda uje kunyegera. Niko bimeze. Buriya yakekaga ko nshobora kubona kugirana nawe. Niko yakekaga buriya. Hanyuma kwigisha imyitwarire itandukanye kwitwara neza muzigisha gute ku buryo zibasha gufata? Niho bihera, niho urumva niho dutangirira duhera kuri ku kinyabupfura. She has to be able to see him and not do that stuff because he's already in. If she keeps attacking him, that means we are not at school. Nubia, come here, come. Sit. Yeah. Sit. No. And now you can do the interview. No. No. Let's just correct her a little bit until she doesn't do it anymore. No. Okay.
good girl. Good girl. This one, she doesn't like people, eh? Okay. Go on. Let's continue. Hanyuma bashobora kubazanira imbwa babazanira imbwa zitandukanye birumvikana zifite n'imico itandukanye n'imyitwarire itandukanye iyo muzakiriye ari ubwa mbere bigenda gute urumva imbwa zose siko zabona buriya bushobozi bwo kukurinda uri nyirayo hari imbwa burya bigiye bitewe n'amoko yazo niko zigenda zigira ubushobozi bugiye butandukanye bwo kuba zarinda urugo cyangwa kuba zarinda nyir'ubwite nyirimbwa ako nkiri ubona ubwoko bwayo niko ziteye nico kintu bazaremeweho ni bwo bushobozi bwazo kurinda ahantu no kurinda umuntu urumva iyo capability rayifite iriya kuri uyibonye ubifita amezi 8 ubu nibwo turi gutangira kwigisha security cyangwa protection nyine ntabira yimenya neza urumva nico giye kiza irimo gutangira niyo mpamvu uri kubona bimwe na bimwe itari kubikurikiza neza kuko uku niko kwezi kwayo kwa mbere iri kubyigiramo hanyuma kugira ngo muyitoze bibashe kumenya neza buriya bisaba igihe kingana gute ubundi uhereye kuri kumwe nakubwiye kuri basic obedience cyangwa ukinyabupfura imbwa ukwezi kumwe bimaje kubimenya hanyuma ukwezi kwa kabiri tugafatanya nuze cya kinyabupfura guhita tugihuza n'icyo twebwe dushaka kuyubakamo tuyubaka kuko buriya mbere yuko imbwa kugira ngo ibe yakurinda nuko nabo banze kuyubakamo icyizere ikumva ko iyo nayo ubwayo ishoboye gukora icyo kintu ushaka ko ikora ibyo nabyo bikaza mu kwezi kwa kabiri hanyuma ukwezi kwa gatatu tugatangira kukwereka resulta z'ibiri kuvamo ibyo twuje kwigisha byose iri kubasha kubikora amezi atatu umuntu amezi atatu amezi ane imbwa imaze kugaragaza icyo imaze igihe iri gukorera no ku ishuri hanyuma imbwa ishobora kuza ifite amahane akomeye menshi cyane wenda nawe itanakumenyereye kugira ngo ikumenyere wowe ubigenze ute buriya biterwa iyo hari imbwa ziza ukabona zifite amahane cyane nk'iyi mbwa yari nkuru ikaza ari ubwa mbere ije ikisanga mu zindi mbwa itari isanzwe zibona icyo gihe amahane ariyongera ariko ibyo kubera tuba tubimazemo igihe niko kazi kacu ka buri munsi urumva turabibona ntabwo ni ibintu kanya tuba dukora iminsi ibiri iminsi itatu bikaba birashize imbwa biyishizemo uretse n'icyo hari n'abantu bazana imbwa akatubwira ati imbwa maranye nayo amezi 7 iyi mbwa kuva namarana nayo muri ayo mezi 7 ntabwo iramukana rimwe n'umunsi wa rimwe ariko mu kwigeza hano tukahereka indi mbwa igahita ifata identite yayo hari icyo twita socialization wewe nacyo mbere y'uko dutangira kwigisha imbwa nicyo kintu tubanza guheraho socialization handi ushyira imbwa uyijyana mu zindi mbwa iyo none ikishakira umwanya ikavuga ati none ngewe ahangaha ni uku nguku ndi bwibone icyo gihe imbwa yawe niyo ihita ihinduka ntabwo ihitinduka ariko kuko igeze mu zindi mbwa ntabwo ihinduka kubera igeze mu bantu yatwaye twebwe twita socialization duheraho tugiye no kwigisha imbwa urumva aho ngaho nkiyuza nk'abo bantu bavuga ati tuzanye imbwa ifite kino kibazo turashaka ko mudufasha mukakidukemurira naho ngaho duhera tujye dufite n'imbwa zigiye zitandukanye zishobora gufasha indi mbwa kugira ngo icyo kibazo yari isanzwe ifite gikire cyangwa ubwo burwayi ifite bukire niko twebwe tubyita abari nk'uburwayi abari nk'ubusembwa ariko icyo gihe turabigukorera ikabikira ntabwo bishoboka ko wenda mu busanzwe no mu ishuri ry'abantu habamwe abahanga hakabamo n'abaswa nta zijya ziza wenda zikananirana gufata imiyo mico zigisha bikanga birarumva ni ibintu bibaho cyane birashoboka ariko urumva imbwa n'ubundi ibintu tuyigisha tureba ibintu urabona imbwa hari ibyo zose zakagombye kumenya ibyo rero byose zose zakagombye kumenya natwe nibyo tuyigisha none hari ukuntu hari uburyo wigishamo imbwa ugahita ubona none imbwa ishoboye kurusha izindi iyo mbwa rero ishoboye kurusha izindi niyo dufata tugashyira ku ruhande tugatangira no kuyongerera bya bindi byisumbuye kurusha izindi mbwa zakagombye kumenya hanyuma mumaze igihe kingana gute mubikora wowe ku giti cyawe nanjye ngewe uyu ni umwaka wa kabiri mbikora mugenzi wanjye niwe wamfashije natangiye mbikora ariko ntabikora nk'umwuga mpera ku mbwa zanjye nkazigisha ariko tuza guhura aramfasha atangira kugenda anyigisha ko we yarabyigiye ahantu agiye atandukanye yagiye afata amasomo ahantu agiye atandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye bo babitangiye mbere yacu
aramfasha aranyigisha tutangira gukorana wi niki cyatumye umvugira ugize umuhate wo kuza kwiga ibingibi cyane ko atari ibintu bimenyerewe cyane hano niba ari ikintu gishimisha cyambere wenda n'umwari mu yabikubwira uri kufata imbwa urumva mukaze mu nkabavugana imbwa ikakubwira ikintu nubwo ukabona hari sinyikoze ukayumva nayo wayibwira ikintu ukabona iracyumvishije ukumva gini imbwa ikintu cyose wakayibwiye utumuta nkuko ronangiye nayo turi kuvugana muri musonge tuvuganamo ariko ngiyewe nayo twagira urundi rurimi tuvuganamo tukumvikana cyane cyo kintu cy'ambere wundi kishimisha mbere yuko natangira mundi kwigisha imbwa ari ikintu bita breaking the mind of the dog nyine kumenya imbwa kunyango ibone ese hano uyu muntu turi kumwe tuje gukora iki nyine niki kimuzanya nsungaburira homba si wunyoza ibintu nk'ibyo umva hari ikintu ugomba gukora imbwa ikabona ko ake hano nje kwiga nicyo icyo kintu cyo iyo kibaye cyo kintu cyambere ngiye kicimisha ku bwanjye kumva aho imbwa imaje kumenya ikije gukora ni hahandi yitanga ijana ku ijana kavuga ati icyo uyashaka ngenda gikora kugira ngo ampe ibyo ari kumpemba ko urumva imbwa iyo turi kwigisha natwe ari byo tuyigenera yako ikintu tukayigenera igihembo kugira ngo yishime kugira ngo cyakintu ikomeze igikore ubone ibifitanye umwete yishimye cyangwa ati ndakora iki kintu mbifitiye ubwoba ni ntagikora barankubita ahubwo nkora kino kintu kubera nishimye ura niho hari ahantu zigenda zitandukanira n'abantu urabiza abantu baro bavuga ngo ngiye mu ishuri kubera ari itegeko ariko imbwa yo turi kuyigisha hari ibyo kugira ngo iguhereze rita icyo gishaka hari ibyo nawe yigomba umva cyakiri imaje kugenda ikibegera ntandi imbwa ikwiha wese kavuga ati ni inkuru iki ngiki ntabwo cyagihembo cyanjye zigenda zigira ibihembo bitandukanye hari ibyo mwabonye tukoresha bita treats uturyo iko imbwa zazikunda kurya yakora ikintu cyiza ukayihemba hari n'izikunda imipira tudenze cyangwa gukina yakora ikintu cyiza ukagenda uyihemba bikaba ibintu bihoramo mu buzima busanzwe hanyuma uza muri ibi ngibi ubusanzwe umuntu avuga ati ngewe nzaba muganga kubera nshaka umushahara ungana gutya nzaba umunyamategeko nshaka umushahara ungana gutya ibi ngibi nawe wabijemo wumva hari ikintu uzakuramo cy'inyungu ibyo wumva nkibitangira mbere nk'uko nabikubwiye zari imbwa zanjye nta nyungu urumva imbwa zanjye nta nyungu zindi nari nzibonyemo ariko kubera kwa kundi ugenda ufunguka amaso ureba ibibera ku ruhande ibibera hariya ugasanga umuntu hari ikintu ukunda ukumva uburyo ugikundamo wagikora nta musaruro ugikuramo ushobora no kugikora ugagikuramo umusaruro urumva bigenda biterwa n'aho ugenda ugera ibitekerezo bigenda bifunguka hari aho rero nageze nabikoraga biraho mvuga ngo ni imbwa yanjye cyangwa ni imbwa zanjye none bivuga ati none uko mbikore nk'umwuga njye nakora n'izindi mbwa z'abantu umuntu azigishe abe yagira icyo akuramo ariko kuri ubu ngubu wabigize nk'umwuga ubona ari ibintu byagutunga cyane rwose uri muri iki kigo uteganya kuba wakora icyawe cyangwa ntabwo nateganya gukora icyanjye kuko sinzi ukuntu urabona nkatwe hano ntabwo navuga ngo nzakora icyanjye ahubwo imbaraga zose izo nagakoresheje ahandi hantu nzazikoreshamo hano ku byo kiba ikigo gikomeye ko tujye tuzi ibindi bigo byo mu bindi bihugu duturanye ibyo bikomeye hanze ibihugu bikomeye ariko iki cyacu kiri hano ntabwo kiramenyekana uretse abanyarwanda n'abanyarwandakazi bakizi turashaka noneho nacyo kimenyekane none tuve mu Rwanda tujye no hanze izo mbaraga ninja kuzikoresha ntabwo nzitandukanya nabo ahubwo tuzakomeza dumfatanye nabo kugira ngo naho ngaho dushaka kujya kure kugera kure tuhagere hanyuma ubona abantu ibi bintu barabyumvise ubona babyitabira bimeze gute barabyishimira cyane barabyishimira nk'uko nabikubwiye nta kintu kiba ari cyiza nko nko kubana n'imbwa ikubaha kuko burya zigira urukundo none muri urwo rukundo hari imbwa ziba zifite imico itari myiza iyo niyo mpamvu bazituzanira ngo tugire icyo tuzigisha tuzikosore ugasanga abantu benshi baba babyishimiye ugasanga nk'umuntu araje akubwira ati njye nashakiye imbwa yanjye izajya indindira urugo abenshi bararambiwe amanyanga y'abazamu nyine bitewe n'amakosa akavuga ati noneho ngenda ashaka
imbwa yanjye izaje indindira urugo byo tukayumukorera cyane ati ngiye ndashaka imbwa yanjye niso yatujya gutemberana duca mu bantu ntiyazaje yagira ikibazo bifite tukayumukorera ibyo bintu byose kandi tubikorera imbwa ye uko we abyifuza hanyuma itandukanye hagati y'imbwa yatojwe n'imbwa itaratojwe iba mu rugo iryo tandukaniro ni ririni cyane uko mukanya turaje tukwereke uko dutoza imbwa urabona ibyo zikora ubwo bushobozi uri bubone ntago ari imbwa yose yavugira uvuye ngo imbwa iravutse isimera gutya ntago bishoboka iyo mbwa kugira ngo ibyo rugo bushobozi ni imyitozo ifatira no kwishuri akoze cyane ka turi imyitozo none
Nala ikaba ubwoko bwayo ari German Shepherd kayi ifite imyaka 2 imaze ukwezi hano yiga ibyo ngiye kukwereka ni yo ifite basic obedience ibyo tumaje kwigisha najyango rero birebe ibyo ngiye guheraho hari muri basic obedience hari cyo bita sit Nala sit umva nko kwishara nkuko nabikubwiye icyo na icyo nyisaba yagikoze ubu nokuyihemba undi kindi nokwibwira kujya hasi ako yoko nyigisha mu cyongereza yo lead down eh nala down good girl sit good girl down good girl sit down sit down eyes ana ibi ni biba biri muri basic obedience ikindi kiyongeramo nshobora kuyibwira igume hano nagenda aho nshaka nkongera nkagaruka ikiri hano itarahava najya ngo nabyibirebe ngiye kuyasiga eh nala sit stay nala stay ibyo babiri muri basic obedience ariko nkuko nabikubwiye cyangwa kumwe muri babimbaje mutse wundi mu ishuri ryimbwaho ntihabamo imbwa z'ubwenge cyangwa imbwa idafata cyane okay iyi rero yo ifite ubwenge bwinshi najyaga nko mu gihe cy'ukwezi nacyo kitaruzura ko tuyimaranye ibyumweru bitatu hari ibindi ishobora gukora bidasanzwe birenze ibi bya basic obedience ayamwe nabyo umpakanya nabyo birebe Nala, sit down. Crow. Crow. Hey. No. Sit down. Crow. Hey. Crow. No. Sit down. Roll over. Good. Roll over. Good girl. Sit down. Good girl. Good girl. Ana. Biriya n'ibyikora kugira ngo ishimishe abantu nka kumubona umukinyi atera amanota buriya nayo nakantu kagakorya ibiri gukora twari tubyita tricks nibyo twogenda nabyo tubyongeraho ku mbwa y'ibiza ubwenge biba byoroshye cyane kubikora nabyo tugenda tubyongeraho nyuma nk'ingiyi yagenewe iki ikikora ubundi iyi ngiyi nka nyirayo ko yabidusabye ni ukuyigisha basic obedience hayama no kongera tricks bira byo gukora kuri ubonye yikaraga hari nibindi gende turi kuyigisha ko bira byo yamaje kubimenya bira byo nkoretse nibyo yamaje kumenya urumva umuntu abari kugenda umuntu agenda yigisha gake gake nta gufata ibintu byinshi ngo uhite uyigishirize icyarimwe nayo buri kuyirushya hanyuma se mugira igihe mwagenye cyo kwigishamo cyangwa se yimaze kwiga yafashe neza nibwo muyire kuri kagenda oh yeah ari bon biterwa na urona iyo tujye utanya kwigisha duhera ku meza 2 tuzamura ariyo kontra dutanga kugira ngo imbwa ijya kuhava abari imbwa igara nyine nawe wabonane ko gati ko kiriya mbwa ifite kinyabupfura ko uyikoriye ukwezi kumwe ntago yo irabimenya ariko urwego tuba dushaka yabimenyaho ntago ibigera kugera kuko iyo turangije twebwe kwigisha none dushaka nyirimbwa nawe tukamwereka uburyo yazajya avugana na yambwa ayiha command igende zikurikiza urumva bigenda bitwara igihe kinyana kirushaho ubyo bitewe nanone nawe ibyo yadusabye urumva dusabye bikeje cyo tuzagisha mu gihe gitoya ariko kwigisha ibintu byinshi cyo gihe bizatwara igihe kireke none ha niyongereho na ya capacity imbwa ifite si yombwa ifata vuba nabyo bigenda byiyongeraho cyane bigatuma igihe kimbwa cyo kwiga kigenda kiyongera cyangwa kikagabanyuka abaho ubwoko bw'imbwa zitandukanye hari zo mu rugo zigenewe gushimisha abantu izi z'umutekano zose hano murazitoza
byose zose turazitoza nkuko nayikubwiye buri imbwa uko buruko hagiye hari ubwoko butandukanye bw'imbwa ni nako zigenda zirutanwa cyangwa zifite ubundi bushobozi imbwa irushindi byo gukora hari imbwa zibereye kubana n'abantu muri famiye izo ngizo zo amezi n'inshi azitanka makanishe izo ngizo usanga zi nta mahane zigira rizambwa ziba mu nzu akanona zambwa ziba zibahanze zaragenewe kurinda urugo zikora n'ibindi bitandukanye hari n'imbwa ibikora bibiri cyarimo nyine uko zigenda zirutanwa zigenda zikora ibintu bitandukanye nk'izirinda urugo cyane cyane wenda nizo abanyarwanda wenda cyane cyane bamenyereye muzigisha ibiki nkuko nabikubwiye tuhera kuri nuzi kuri ku kinyabupfura basic obedience uko ariko akundi ushobora kuvuga ngo imbwa ushaka kwirinda urugo ariko akazagira umuntu runakuza utifuzaga ko yambwa yawe imugana ishaka kumubuza kugira icyo gihe ntuzaba uri kumwe nayo wo zabyumva uri kure yayo aho icyo gihe iyo yambwa ifite discipline hari komando yiha ikayireka ikumva ko ari umuntu usanzwe ikabirekeraho ngaho ntigire ikikora nka kure ya indi yatwatetse iriya yo nibwo tukigutangira kuyubaka none iriya kuri attack byirabizi none nka basic obedience yikwatatse tukayibwira no ihita yicara ibyo nabyo nitukomeza tugenda tuyubaka igenda ibimenya kugenda kurushaho nyine uko igihe kigenda kiyongera na kugenda ibimenya Asoka bahamagaye
balancer. Là, va bah, nous faire. House! House! Good boy! Shuti za Afrimax TV turacyari kuri Sibemba Kennels kuko mwabonye mwabonye uburyo batoza imbwa ibintu bitandukanye yango mwabonye uburyo zishobora kwataka igisambo kiramuse giteye mu rugo ese n'uburyo zishobora kujya kugishakisha hirya no hino cyanasotse munsi y'urugo kikajya kugishakisha kikakibona ndetse n'uburyo bazitoza ni kwitwara neza kinyabupfura mu rugo mu buryo ubutandukanye ariko ngira ngo wenda hari byinshi mushobora kuba mukibazana n'uyu munsi n'aka kanya wenda ku buryo izi mbwa zishobora kuba zatozwa zikagira imico itandukanye imeze kuriya niyo mpamvu tukiri kumwe n'abari muri Sibemba Kennels kugira ngo bakomeze badusobanurire ariko kugira ngo imbwa wenda ibashe kugira ubumenyi nka buriya bwo kuba yabasha kumenya gufata igisambo cyangwa se zira discipline bibatwara igihe kingana gute byanya byo kugira ngo ibashe kubimenya nka zira twabonye ubundi igihe cyiza cyo gutangira kwigisha imbwa nka kuriya mwabonye izi zacu dufite cyangwa n'izi z'abantu batuzana turi gutangira kuzubaka neza dushaka uburyo zavamo imbwa z'icyitegererezo ubundi biba byiza iyo utangiye imbwa ku mezi ane yari amezi ane urumva kiba ari ikiri ikibwana biba byoroshye guheraho tuyihaye amasomo twavuga uko tugenda tuyakurikizanya kugenda uko zigenda ziri uko agenda kurikiranya none hanyuma buriya niba ari ikintu cyakigorana buriya imbwa nkuru
imbwa nkuru kugira ngo uyihindure uyigire kuriya biba bigoranye ubone ari imbwa ikora biriya bintu bifite ubushobozi bwinshi ibintu biba bigoranye biba byiza iyo itangiranye ikiri ikibwana ikiri ntoya hagati y'amezi atatu amezi ane icyo gihe kiba ari cyiza cyo kugira ngo utangire uyubakemo icyizere byose birigende bikora buriya biriya nuko ni icyizere tuba twara yubatsemo tukareka ko iki kintu uragishoboye none nagi kagenda ibikora idukurikiza amasomo tugenda tuyaha ikaba kuriya wagiye uyibona hanyuma imbwa uburyo muzito ishobora kuba yatandukanya wenda umushyitsi uje kusura umuntu mu rugo kamwe yamutandukanya n'umuntu uje kwiba buriya birashoboka cyane kuko nibabonye hariya twafasha umuntu tukamwereka nk'umujura agasoka akajya kwisha urana ntago yari yakoresheje amaso sinzi niba babonye yagiye ikoresha izuru ryayo rero niyo navuga ko niyo power force bifite yo kugira ngo ijyana aho ngaho ya cyakimenyetso kiri aho wa mujura ari aho ngaho niho rero itandukanyiriza umuntu wari we wese n'igisambo ikagenda ikamushaka aho yarari dukunze kumva ibibazo byinshi by'abaturage bumva bataka ngimbwa zabaririye abana cyangwa se imbwa zabaririye amatungo ku gasozi ahantu hatandukanye izizanyu zo nk'umuntu ayirakwiye kajya ku gasozi hirya igahura wenda n'ihene cyangwa igahura n'umwana muto ntabwo yamurya oya bijya biterwa ntabwo natwe twafata ngo dufate imbwa tuyirekure ngo tuyireke ntabwo bijya bibaho ibyo ni ikosa ubundi ni ikosa ni nk'icyo nakangurira abanyarwanda kurekura imbwa ikijyana kuko hari n'igishobora buriya nk'akenshi nk'ukuntu ukunda kugenda ukumva ngo imbwa yariye umuntu buriya hari igihe ari ubwoba nayo ibifite iri gushaka kwikingira ugasanga hari ahantu yavuye bayikubita none yagera ahantu runaka nk'umuntu ugiye kuyigirira neza ashaka no kuyikoraho ugasanga isi muri iryo kuboko kubera yabonye ko hari abandi bantu yanyuzeho ku ruhande bayikubita burya biba byiza iyo uvuye mu rugo rwawe niba ushaka gusohokana n'imbwa yawe ugasohokana nayo uyiziritse ugendana nayo uyiziritse ku mushumi kugira ngo hatagira ibindi bibazo bizaza guteza tuvuge ko noneho nta muntu wayigiriye nabi nta n'uwayihohoteye ishobora kuba yakenza kumuneka muri ibyo nakubwiye burya njye nakubwiye ati iyo tugiye gutangira kwigisha imbwa hari ikintu bita socialization muri socialization hariho socialization imbwa ku mbwa ku bantu bashyashya hanyuma burya no kubana bitewe na nyirayo icyo ashaka urumva hari nk'inyara uba ufite imbwa iri agresive tubwira ati nyine ndashaka imbwa yanjye ibana neza n'abana mu rugo ibyo nabyo turabikosora imbwa igakura imeze neza ibona uru n'uruhinja ikarutandukanya n'umuntu mukuru ko uruhinja nta kibirwa rwagirira imbwa ko nazo zirabibona bwenye ziba zibufite ikamubona ikavuga nyine ikamenya gutandukanya umuntu mukuru n'uruhinja ibyo byose hari imbwa ziba zibifite ubwo bushobozi bwo guhita zibibona utari inzu nanayitoza ikavuga ati uyu ni umwana nta kibi namukorera ariko ugasanga none hari imbwa ifite ikibazo yuko yagira yahohotera umwana ugasanga rero ibyo nabyo urumva ni kimwe ni bya bibazo nakubwiye imbwa ziba zifite ibyo nabyo turabibafasha nk'iyo umuntu ushobora kuza avuga ati njyewe imbwa yanjye ndashaka nimuyikosore kino kibazo cyonyine cyangwa n'amakosa ifite yonyine nabyo tukabimufashamo kugira ngo iyo mbwa ye ibiveho hanyuma wenda uretse gutoza imbwa indomico itandukanye n'ibindi niki kindi mukora gukora ibintu byinshi bitandukanye ikintu cyose kigenerwa ku mbwa ubundi urebye hano muri Sibemba Kennels turagikora uhereye ku bikoresho imbwa zikoresha mu buzima bwa buri munsi byose turabifite ibiryo turabifite none n'abantu batazi uko uburyo yajya agaburiramo imbwa ikiri ntoya kugeza aho ikuriye ashaka uburyo ayifuzamo nabyo tubagira inama turagira nanone nk'abantu bakeneye abaveterineri tugira dukorana babizobereyemo cyane bakora ibintu bafite ubumenyi bwisumbuyeho turababa barangira bakabageraho ikindi dukora hagize ari nk'umuntu ufite utuye nka kure ya Kigali ushaka kuzana imbwa ye inaha muri Kigali tubimufashamo tukayimuzanira cyangwa ubifite nayo Kigali ushaka kujya n'andi hantu nabyo tubibafashamo ikindi nanone tugira imbwa zo kugurisha nka buriya ziriya mbwa zose abonye dufite tuba dufite n'intoya zayo ku buryo umuntu aravuze ati iyi mbwa ndayikunze cyane nanjye ndifuza ko nagira imbwa nk'iyi nayo mukayintoreza ibyo turabigukorera neza cyane
buri biciro mu byo kugurisha nk'ikibwana kimbwa ntabwo babiri hejuru cyane aha biterwa nanuze n'imbwa nyine nazo uburya uko ubushobozi bw'imbwa bugenda burutanwa none hari ubwoko bw'imbwa nkuko nagiye mbikubwira ibishoboye ibintu byinshi hari n'izindi ziba ziri limite urumva rero izo zishobora byinshi izo urumva igiciro cyazo kigenda gitandukana n'izo zindi hanyuma gutoza imbwa wenda ikamukayitangira ikaje kugeza nyine byose bimenye nkuko umukiriya byifuza uriya musabe muca amafaranga angana gute igiciro amafaranga ntago nakubwira ngo nayanga runaka ko nabo biterwa n'imbwa tuzaniye ko niba ari ikintu cyoroha imbwa kuyitangira na kiri ntoya twebwe biratworohera cyane ko ni byo ari byiza wowe icyo wifuza cyose uyigishyiramo umaje kuyubakamo icyizere kwa ko nakubwiye hari ibyo tugenda tuyigenda tuyubakamo buruko tugenda tumara nayo igihe kirekire byo biratworohera hanyuma ku mbwa nkuru byo biragorana cyane urumva naho ngaho bigiye biri ntabwo nakubwira ngo amafaranga naya ni ko nkuko bigiye bitandukanye nawe nubwo imbwa sigira ubwoko butandukanye zose zihurira ku muco mwiza gukunda abantu ndetse zikanabumvira ariko bikaba akarusho iyo mumenyeranye Kembo, sit. Kimwe mu bitangaje ni ukuntu imbwa yumvira amabwiriza ishobora guhabwa na shebuja harimo nko kuba yatandukanye umushyitsi n'igisambo ndetse ikaba yafata umujura cyangwa undi mugizi wa nabi kandi ikabasha kumucagura mu bandi bitewe n'amabwiriza shebuja yayihaye ntabwo byoroshye ko wafata imbwa ngo uyitegeke kwicara hasi cyangwa kuryama maze ngo ikumvire ndetse ngo unayitegeke kwicara igutegereze kugeza uvuye mu byo uri gukora ngo igukundire ariko iyo zitojwe neza imbwa zibasha kumva ibyo zitegetswe cyangwa zisabwe ndetse zikabyubahiriza Thank you.
hanyuma dusoza n'icyo wabwira abakurikiye Afrimax TV. Afrimax TV abayikurikiye mwese komeze mugire intangiriro nziza z'umwaka mushya muhire, kandi n'abantu bafite imbwa abazitunze abashaka kuzitunga unuzitinya ariko azikunda yatwegera Sibemba Kennels, turi hano kubera mwebwe tukabafasha ibyo byose twagiye tunyuramo hato na hato, twabafashamo twanabakorera byose turabibafitiye, ni ikazi. Urakoze cyane nshuti za Afrimax TV, ikiganiro twagiriraga no kuri Sibemba Kennels tugishoreje ahangaha. Ngira ngo mwabonye ibintu bitandukanye Sibemba Kennels ikora mu gutoza imbwa imico itandukanye, yaba kugira imyitwarire myiza mu rugo mu bantu ndetse no mu zindi mbwa zitandukanye, yaba ku muhanda n'ahandi hatandukanye. Ikiganiro twagiraga rero na hano tugisoreje, nkomeza kubashimira mwese mukomeza kubana na Afrimax TV mu bice bitandukanye murimo, kandi nongera kubibutsa abatarakora subscribe kukanda subscribe kugira ngo namwe mukomeze kugenda munogerwa n'ibitandukanye tugenda tubategurira hirya no hino. Mwari kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur.